Ese bimeze bitize ase ko wanyanze kandi ko mfite amakuru mashyashya. Makuru mashyashya urumva ari nk'ikifona twumva. Nari ngiye kukubwira ko ngiye kugushaka ya mafaranga y'inkwano nayabonye. Abo bandi nyine bagenda baca inyerera mu cyamura bareka cyangwa biragenda gute? Wowe wimbaza amafaranga fata ko inkwano nayibonye ahubwo birakorwa cyane n'ibikorwa. None se urumva ndagenda njyenyine? Oya nashaka kuko kwa gatandatu kurangira mfite umugore. Ahubwo se urabyemerera? Gahunda yigira garamfure ko mbona ureba nabise. Uwo muntu mani twanze tuvuge. Kambanze mvugane naka gahungu ndabona kirakaje nk'intoza. Ufite umushiha bro? Ariko sha ndashaka kubaza ura mukobwa wamaye uramusiya ntabwo umuzi. Ugombye no kurenzaho ngo ariko se sha. Nakubajije ngo ura mukobwa wamaye uramuzi cyane ntabwo umuzi. Waragiye usanga yimutse se cyangwa waragiye usanga nawe? Sibyo ndi kukubaza. Wabonye umukobwa ntibamubonye. Ibyo ndi kukubaza nibyo uri kunsubiza. Ushaka ngusubize iki hagati? Ni umukobwa se kari umugore? Ngo biki gihe. Akumwanya wanjye natakaje. Kandi nawe mu muntu tuzuye. Ntago ari byo kuzura. Urifasha urambwiye ati ni umukobwa mwiza w'inzobe ufite amataye muremure. Kumbe ni igikuri cyakingana kuri. Igikuri wabonye nta mashyiga abiri gifite se. Reka nkubwire. Ese ushaka gishyiga rimwe? Kindi hari mu muhanda urabona. Nisi yuza kunga kari mugufi kuri akaba ari n'urukara kuri. Wambajije umugufi, wambajije umukobwa, wambajije iki? Twavuganye ko ari umukobwa muremure ufite nyashi mwiza w'inzobe ku buryo umuhobera nyine ukumva ko ufashe umuntu. Urangije ujya kumereza cari gufi nkuri unanutse kuri. Nakubwiye ko nkunda abakobwa bananutse. Ariko sinakubaza. Ari kuri ikigoryi we. Kintu kimbabaje n'umwanya nyine. Neza nkubaze sha. Ngo aho barongora harimutse. Aho nyumva izina ry'Imana. Ibyo ngibyo bihure n'ibyo ndi kukubaza. Izina ry'Imana irarongora se? Umva mani mbanze nkubwire sibyo? Duhe dupfa ibintu by'ubusa. Tujya gupanga ko ugiye ku mapasi. Warambwiye ko ari umukobwa muzima nago warambwiye ko ari igikoba kimeze kuri akigikuri kuri. Ari kuri ikigoryi reka nkubwize ukuri wa mugabo. Ubwa mbere numvisha umuntu uburana ngo amatako aho barongora hari baburi. Ibyo ngibyo ntabwo bikigezweho muri iki kinyejana. None urashaka iki? Umukobwa udafite nyashi. Menya ko ntacyo uri cyo. Ari nyashi. Nyashi zimaze iki? Ngo nyashi zimaze iki? Menya ko niba uri umukobwa nazo ufite, menya ko ntacyo uri cyo. Reka kurindagira dorora cyari muto. Ukamubwire rero. Kumva ufite aho urongora hahari ntamwe budahisha ifuko. Sibyo? Byuze umva ako kanyagwa kawe kananirwa kujya muri ura mukobwa. Mbanze nkubwire sibyo ngiye ikintu cyambere kimbabaje n'umwanya wanjye natakaje. Yuza kumbwira ko umukobwa umeze kuri. Yo namwe ngo yitwa Keza sha. Kumbi yitwa Specious. Ariko reka nkubwire. Icyo nkubaza ni kimwe. Ako kantu kawe wigeze ugapima? Ibyo usange gafite nka santimetero 40. Yuza umbwira ko kanze kujyamo. Reka mbanze nkubwire hari umuntu mugendana ukumva ko uri kugendana n'umuntu. Uburyo mutambuka mugenda abantu benshi bakaranga. Wumva agenda kandagira nk'inka se. Kibazo yari kugenda ugira ngo iyo ari kugenda ugira ngo ari kugaruka. Ari imbere ari inyuma saranga. Umukobwa ikintu kiranga umukobwa ubona ko nyine yadafite nuza nyine zigira zibuje. Menya ko ngo ntabwo ari umukobwa. Meze bite ho? Isama. Meze neza. Yavuze neza. Bose atari bito. Be gushaka umutima ni iripimereye nabi ariko ntabwo ari byadana. Ndagatusibe kurwara kire. Mwana, nje nanje nyine kureba ndakubura, nanje gushaka reba kwa dufaranga mwana. Nakanye buje kwishyura kuko. Cyangwa reka nkubwize ufu. Nta mafaranga mfite ariko mfite ubwishyu. Bakanyagasana. Cyopfa suko ngo ingwate sizwe hanye n'amafaranga. Njye ingwate? Njyewe? Njyewe? Ariko barakubeshya. Nta ngwate nshaka ndashaka amafaranga yanjye kuko nanjye ntabwo nigize ngo ingwate bro. Ingwate icyo mwishyura noneho biragenda. Ngaho nkubita. Man, igihugu gifite amategeko akirengera. Genda gukubita ngo bimarire iki? Amafaranga yanjye niyo ndi gushaka. Ingwate y'ibiki?
abo ndi buva ahantu aguhaye yawe akubwira ko ndi buguhe ingwate sibyo nanjye mbonye mfite mbona yakuzaniye rega ese ninjye wishimiye kuba mideli n'abanyarwanda mwabaye gute man kuki umuntu abeza amafaranga yishimye mukanaza ko yamuguza mwishimye kuki kuyamwishyura bigorana man ko nteza abantu mu muhanda ngo amadeni dore abantu baracungereye sindi kwemera kuguha ingwate ahubwo reka tubyoroshye kumva akira akangaka zuzakaburamo 30 yawe nanjye rega nta kundi nabigira ari numvaga ari nacyo ngiye kuzagukorera ngaha kira rwose aho baraburamo amafaranga yawe urembwa nyine mwana ntacyo niba ndembwa ndamaze ipfa kuba nkwifuza umuhungu yo fresh man biragenda atega kivuye kisari gake man igipangu nayo nakirambiye camane byihorera ari umuginga wanesheje umutwe buramfite umujinya buryo nshaka kuba nahekenye umuntu man kubera iki sabaye hari igitipe man cyavuze ngo kigiye kumpasa man umwana ngo wadanje nguko bisa kose ngo n'abahanzi yabatera indo yose man ni mubi ku ruhe rwego kuburyo bavuga ngo baba ubona umukobwa ugahita uhaba ngo nabo muvugisha mama umukobwa man webye na sura anyashi kandi rambye ngo ni inzobe sha ururinde uvuga umukobwa ni mubi wori mwiza ku rwego kuburyo ushaka kwanga umukobwa nese ngafite n'amafaranga Yesu ufite amafaranga yayo nese nyagendane mu ngene nyakwereka ko nyafite amafaranga nyine ngenda yafite yose undi reka ngubaze imana umagaritse kumbwira ubwo nk'uko ngo ukibera ikigoryo ubwo nubwo ndi kuba cyane kubwira ibintu byambaye uri sura umukobwa yitwa umukobwa sura we kumukubwira amana ibindi birakumarira nese uno umuhungu wakurangiye uwo mukobwa we yo yitwa cya gihugu kimwe gituye kwamu yo sani nzoga y'inyamunyu mana ari nzoga y'inyamunyu wowe yewe nanjye naramubonaga neza nkafata ingu nta kintu kisima yakura ariko nawe ntabwo uri cyashye ntajye se ntabwo uri cyashya gute urabona umukobwa ngo ni mubi urabona umukobwa ngo uso umukobwa n'umutezi kwa abese ngo yitwa keza kumbuvuga yitwa Specioza cha Specioza wese mane ko baba Specioza ari benshi se ko wagira ngo Specioza ndivuga nawe uramuzi cha ntabwo muzi kuko mubajije aha na so kuri kakabayi kamazi yara kuri cafe se wikanga muraziranye mane oya mbwira mane ngo Specioza mane wo kuri cafe mane kakabayi kamazi muteye gipangu ngo gipangu cy'umukara gifite porota y'umukara Specioza mane kuri gipangu cy'umukara mane ukazandi bamenye ibishingwe mane Mese muraziranye kumbo nagira ngo uwo mukobwa uramuzi ako ni mubi we mbega umukobwa mubi we uhera uyu munsi sahisi na nomero zanjye uzisibe uzikura umukobwa ari sister wanjye mana ariko reba baraguza gasikete ko gusa kuri amani muravuka cyane isura mufitanye uhera na nomero yanjye isiba ahubwo ntuzongeye no kumvugisha n'undi munsi wewe wasanga uri kwitanya abakobwa bataje mana mva njye nanakuraho mubwize n'ukuri amafaranga uri umukobwa akorera we na Rwanda yakorera n'ukwezi kumwe kujya mu yuzu byasaba kwibuza gawirirwa mu makote aho kibera ikigori n'undi munsi umwanya wanjye utakaje umwe nayo nabibonye ko mufite basaba kameze kimwe uzi kuri amahugwa namutungana nawe zabaze we amafaranga kurabona kujya uzayabona yafata igihe urama mawangazi ko yabyaye ariko ababyeyi babyara nabi pe soka kurumba jya ababyeyi barumbye agura abantu twaje muri simbana nabo bakarikishije ngewe cyo nyiciye umunsi ariko mwako nawe nako namukanye